na none turagarutse muri kumwe na Teka TV ni TV ikora online igaragaza uburyo ubuzima abantu babamo kubyerekeye no gutunganya ibyo kurya niyo mpamvu tugarutse kugira ngo twongere tubasobanurire uburyo umuntu ashobora gutunganya ibyo kurya mu buzima tubamo bwa buri munsi ntabwo abantu twese tuba mu buzima bwa gikire ku buryo dushobora gutunganya ibintu nk'ibyo tubona mu mahoteli cyangwa se ahandi hantu hatandukanye dutemberera ahubwo ibyo dufite mu rugo nibyo twifashisha tugakora ifunguro umuntu ashobora kuba yarya mu buzima tubamo bya buri munsi none ntabwo tugiye gutegura uburyo umuntu ashobora guteka umuceri urimo imboga twakwita wenda vegetable rice twarangiza tugategura izindi mboga uri buze kugurisha umuceri warangiza ugateka n'ibishyimbo ibyo ni byo biryo abantu benshi dukunda tuba turi dufite mu ngo ushobora guteka umuceri n'ibishyimbo ushobora guteka umuceri n'imboga ushobora guteka imvange ariko uyu munsi duhisemo guteka umuceri n'ibishyimbo bikaranze noneho tugateka n'imboga ziraba ari amashu n'imiteja ibyo ni ibiryo umuntu abona mu buzima bwacu bwa buri munsi kandi bibasha kuboneka ku masoko atandukanye uko twabivuze mu bice byabanje urabanza ugatunganya igikoni cyawe ufite aho utekera ku makara cyangwa se kuri gazi kuka ugatunganya amasafuriya uri buze gukoresha warangiza ugatunganya za mboga zawe ni ukuzoza wamara kuzoza umaze kuzoza akurikije uko uri buze guteka n'ingano y'abantu uri buze gutekera byose wabipimye hakurikiraho kugira gukata ibyo uri buze guteka niba ari imboga warazikata ibitunguru ayo mashu karoti ukabishyira ku ruhande warangiza ugata inyanya warangiza ugatunganya ibintu byose wamara kubirangiza ukaba umuceri wawe ukawutora neza umara kuwutora ugatangira guteka mu gutangira guteka rero n'ahandi wenda ntibari uri buze guhera ku muceri ushobora kuwuteka mu mazi ashyushye ushobora guteka mu mazi akonje guteka urimo amavuta cyangwa utarimo amavuta ariko kubera ko ari vegetarayisi tubuze guteka uyu munsi turashyiramo amavuta ubanza ugafata isafuriya yawe ukayihanagura neza ukayishyira kuri gaze kumuka ugashyiramo amavuta ugashyiramo igitunguru ugasuka igitunguru na za mboga zindi ubishyiremo karoti imiteja ibyo ni byo uri buze gushyiramo warangiza ugashyiramo wa muceri wawe ukavanga wamara kuvanga noneho imaze guhindura ibara gakeya ugasukamo amazi ashyushye cyangwa ugasukamo amazi akonje warangiza ugashyiramo umunyu wawe ugateka umuceri wawe mpaka uhiye karoti n'imiteja nabyo ni ugushyiramo amavuta ukabikaranga ufite amasafuriya wamara gucamo ugashyiramo karoti n'imiteja n'ibitunguru ukabivangira hamwe kugira ngo bize kubasha gushya neza kandi bishobora guhera iminota itarenze icumi kugira ngo kuko iyo imboga zitetse cyane zigashya nutrients nazo zirangirika ahubwo bisaba kugira ngo siteke zitaza gushya cyane kandi ntizize no kuba zidahiye iyo ubirangije ukaranga ibishyimbo byawe ukaranga ibishyimbo ugucamutse igitunguru cyamara gushya mu mavuta usukamo ibishyimbo ukavanga ugenda ugaranzura ubindura mpaka ibishyimbo bihinduye ibara si ngombwa usukemo amazi si ngombwa ushyiremo inyanya ibi byamara kuboneka ahubwo ibyo kurya byawe byose byamaze gushya ku murongo mu maresitora igihe tujya tubona abantu benshi bateka ibyo kurya bakabishyira ku cyo bita bife ya tabure nini batumanyaho ibyo kurya si ngombwa cyane mu rugo kuri amatabure ntayo dufite ahubwo uriya amasafuriya yawe watetse ushobora kuyaserivamo ibyo kurya ukabitunganya ku meza noneho umuntu akajya yiyarurira bikurikiwe n'uko yabishaka na kandi itari buze kwaruriraho kandi si byiza ko ari ngombwa kwarura ibyo kurya ngo bivangavange ku isahani ahubwo ni byiza ko buri cyo kurya batetse ku isahani kiba kiri ukwacyo kugira ngo nabyo bibe bigaragara neza akenshi iyo bivanze ni hamwe usanga bitameze neza ku buryo nujya kubirya usanga bimuteye ubute ariko ni byiza ko ku isahani ushyiraho kandi itagiye niba ari ikirushu ukoresha ikirushu cy'umuceri cy'imboga cy'ibyo wagiye uteka ku buryo buri kamwe ukajyaho mu mwanya wabyo ukabigaragaza neza ku isahani mu buzima busanzwe rero iyo umuntu agiye no kurya ni byiza ko tugira deseri mu buzima busanzwe deseri si ikintu kigoranye ushobora kuba ufite deseri umuneke umwe ushobora ufite ironji rimwe ikinyomoro kimwe ibyo byose ni byo ushobora gutunganya kugira ngo utunganye ifunguro ryawe akenshi dukenera ibyo kurya byuzuye bifite ibitera apeti ibitera imbaraga n'ibyunganira gufasha sisiteme y'igogora cyangwa se bifasha igifu twategura amasarade cyangwa se apataje tugategura na deseri igihe ari ngombwa ariko ibyo ufite nibyo ubasha gutunganya iyo ufite uwo muneke ufata uwutunganye neza uza kuwufata kuri deseri kuko nawe waza kugaragara neza kugufasha
aza gufasha igifu muri bya bindi wariye. Ubwo rero niko ubuzima tubwari mu munsi kandi ubwo Teka TV izajya yifashisha kugira ngo abadukurikirana bajye babona uburyo batunganya ibyo kurya mu buryo mu ngo zacu tubamo, noneho umuntu abashe kubaho neza. Ubuzima tubamo nibwo butuma, nibwo bugaragaza kuramba kwacu. Kubaho neza ni kuramba cyane, kubaho nabi niko ubushyira ubuzima bwawe mu kaga, noneho ugasanga umuntu ntagagiza heza heza. Tunganya ibyo kurya neza ukoresheje isuku, bishyize ku murongo, ubikurikirana, kugomba kubikurikirana, nabyo bizagufasha kugira ubuzima bwiza. Ni Teka TV rero, ni TV ikora online, twabashyiriye kugira ngo abantu benshi baba mu buzima butandukanye kandi bworoshye, bwo mu cyaro, umwana utari no mu cyaro, na zino abantu twari bagiye bavuye mu ngo bakajya ku kazi, baba mu byo bita mu mageto, aho babasha kubaho mu buzima butunganye neza. Niyo mpamvu tuba tubitegura kandi tukabasha kubigezaho, twese tukabasha kubigabagabana kugira ngo turebe, tuzatungurana n'ibitekerezo byo mushaka ko tubakora ibyo tubakorera, kuko nibwo tuzagera tumenya ese abantu bacu bakunda iki n'ibyo twabagezaho. Mwagezweho na Chef Kevin, reka tuzasubira mu gice gitaha. Murakoze, mugire ibihe byiza.